Nibaza yuko amagambo Perezida Museveni ejo yavuze arahira, yikoma ICC, avuze yuko ubutabera mpuzamahanga, cyane cyane ruriya rukiko, rudashyigikiwe mu magambo no mu bikorwa n'ibihugu bya Afurika, kandi ntabwo ari ubwa mbere. Museveni nubwo arwamagana ruriya rukiko, yamagana ubwo butabera mpuzamahanga, nibo barushyizeho. Afurika ndetse niyo n'uwo mugabane ufite ibihugu byinshi byasinye amasezerano yashyizeho ruriya rukiko bita Rome Statute. Rome Statute, amasezerano y'i Roma yo muri 2002, yamaze gusinywa n'ibihugu 34 kuri 54 bya Afurika, n'Ubugande burimo. Kuba rero warasinye amasezerano ashyiraho ikintu, ashyiraho urukiko, uvuga ngo ni ikintu cyiza, ukatangira kucyamagana, nge ntago nibaza ko ari ibintu byiza. None bivuze ko Perezida Museveni yaba yivuguruje? Perezida Museveni yivuguruje kubera yuko igihugu cye cyasinye ariya masezerano, kandi igisekeje ni uko igihugu cye cyasinye ariya masezerano y'i Roma ariwe perezida. None kuba Uganda yari yasabwe ko yata muri yombi Perezida Omar al-Bashir wa Sudani ntibikore, hari ingaruka zishobora kugera kuri Uganda? Icyemezo kimwe ni uko bakwamagana Ubugande, bakamagana Ubugande bakavuga bati wowe ntabwo uri igihugu kimeze nk'ibindi, kuko ntabwo wubahiriza ibyo wasinyiye. Ni nk'umugabo utubahiriza ibyo yasezeranye na bagenzi be, baramwamagana bakamusenda, bashobora rero kumusenda. Ariko Ubugande bushobora no kujyanwa mu rukiko. Ubugande bushobora kujyanwa mu rukiko kubera yuko rwasuzuguye icyemezo cy'urukiko kandi rwishe n'amategeko. Iyo umaze gusinya ikintu ko ucyemeye kiriho, itegeko rishobora kugufataho ko uri umunyacyaha. None ko abategetsi ba Afurika abenshi muri bo bakomeje kugaragaza cyangwa se kwikoma bikomeye ICC, amaherezo y'urukiko ni ayahe? Amaherezo y'ururiya rukiko ruzaguma ariko rucumbagira, kuko kugira ngo ruriya rukiko ruzakomere nuko rugomba gushyigikirwa n'abanyamuryango basinye ariya amasezerano. Iyo rutanze manda n'urukiko ntabwo rufite abapolisi bo kujya kuzishyira mu bikorwa. Izo manda zigomba gushyirwa mu bikorwa n'ibihugu, nibyo bifite abapolisi, nibyo bifite abasirikare. Kuba rero benshi mu banyamuryango barwo bo muri Afurika batarushyigikiye, kandi abenshi mu bo rumaze nako bose mu bo rushaka bari muri Afurika. Ni naho ugiye no kureba ibihugu ngubu birimo intambara, kuva i Burundi kujya Mali, kujya Central African Republic, kujya Sudani, nibyo birimo intambara. Ugiye kureba aho intambara ziri naho abantu barimo kwicwa benshi ni muri Afurika. Ni ukuvuga yuko n'ubutaha ubu ngubu ngo rurakora iperereza ko i Burundi rwazajyayo kuko hari intambara. Ni ukuvuga yuko n'ubutaha n'ubundi abo bayobozi nibo ruzaba rushaka gushyira mu rukiko, kandi ibi bihugu bidafite ubushake bwo kubafata, ruzagumaho rucumbagira, ariko ntabwo nibaza ko ruzatanga ubutabera koko rwakabaye rutanga iyo rugira ingufu.